Iro tugiye kugaruka ku byafashwe nk'ubusazi n'imyemerere idasanzwe byaduwe n'amadini mu isi. Turagaruka by'umwihariko kongera mu bihe bitandukanye aho amadini yagejeje abatari bake mu rupfu, kwiyahura n'ubugambanyi byishyujwe ku kiguzi gikomeye. Kuva mu myaka myinshi yabanje mbere ya Yesu Kristo, cult cyangwa sect ni ijambo cyangwa inyito itaravuzweho rumwe. Rimwe amadini y'inzaduka yazanye ibitekerezo bishya by'imyemerere, harimo no kwigisha ko hagiye kuza Mesiya mushya cyangwa ko azaza ngo agambiriye gukura abantu mu buyobe no kubakiza irari ry'umubiri. Amadini y'inzaduka kenshi yagiye akurikirwa n'abantu bataye icyizere, batigeze babasha kubona ubuhungiro n'umutuzo mu madini asanzweho. Amadini y'inzaduka nayo kenshi yateye ibibazo bikomeye, kandi abayagannye rimwe bagezwa mu mahitamo ashariye nko guhitamo gukurikira iby'aya madini yigisha cyangwa bagasunikirwa mu rupfu. Amadini y'inzaduka ashingira ku mahame adasanzwe. Ni iki gisunikira abantu mu cyafatwa nk'ubusazi bwo kwishora mu bikorwa nk'ibi? Uduce tw'imyemerere nk'iyi tuvuka dute? Iki kiganiro ni ibirari by'ubutegetsi, ugikurikira kuri radio na televiziyo Isango Star, ukakigiramo uruhare wandika kuri paji ibirari by'ubutegetsi kuri Facebook no kuri 0722 2222 2444. Amadini manini kandi yashinzwe kuva mu myaka ibihumbi byinshi yashize, yagiye acikamo uduce duto duto. Muri utwo duce natwo havukamo andi matsinda y'abafite ukwemera kwihariye, niko havutse ibyiswe cults cyangwa sect. Kenshi ugasanga ari abahoze muri aya madini arambye cyane, ariko hakaba ibyo batumvikanaho, aba nabo bakazana filozofiya zihariye zishingiye ku bitekerezo byabo bwite. Cults cyangwa sect, twa dutsiko tw'imyemerere yihariye twaje guhinduka inyito rusange kuri buri dini uko ryaba ringana kose uyu munsi, cyangwa umubare w'abarigize mu gihe wumva utari kunze urisuzuguye cyangwa utanaryitayeho. Cult is a word that we use to apply to religions that we don't like. Mbere yo kwemererwa gukora ku mugaragaro amadini hafi ya yose yagiye atangira ari za sect, twa dutsiko uyu munsi twaba tutemewe n'amategeko kuko yadukanaga imyitwarire mishya ishingiye ku myizerere ibidasanzweho. Udutsiko tw'amadini mashya buri gihe usanga dushingiye ku muyobozi mukuru watwo ufatwa nk'umuhanuzi, abamukurikira bagasana biyemeza ko bagomba kumukurikira mu byo asaba byose. Kuva mu myaka myinshi mbere ya Yesu habayeho udutsiko tw'amadini y'inzaduka ashingiye ku myemerere yihariye. Kamwe mu dutsiko nk'utu kabayeho bwa mbere kari kagizwe n'abasingizaga inzoga, Cult of Dionysus, izina abagize aka gatsiko bahembye bahereye ku mana y'umuvinyo Dionysus mu myemerere y'Abagiriki. Cult of Dionysus ni agatsiko katangiye mu buryo bw'uko Abagiriki bafataga umwanya wo kwishimira umwero w'imizabibu. What people would get from the cult of Dionysus is basically release. A release from all the stress and pressures of knowing what the state is going to do about upcoming ibyo abantu bashoboraga gukurikira mu gatsiko gashya k'iyi myizerere, ahanini ni ukwinywera inzoga mu materaniro bahuriragamo bakaganira ibiganiro bibaha icyizere gituma birengagiza ibibazo byariho nko guhangayikishwa n'intambara zahoraga zibituraho n'ibibazo by'ubuzima bugoranye babagamo. Amateraniro yabo bitaga Dionysus Festivals yabaga ari umwanya wo kwinywera inzoga, bikitwa ko nta kibazo na kimwe bitayeho kuko bakoreraga Imana Dionysus. Uvanyeho mu Bugiriki bari bamaze gushinga imyemerere mishya ishingiye ku businzi n'Imana yabo Dionysus, abandi bashinze udutsiko tw'amadini mashya ashingiye ku bitekerezo byo gushaka ibindi byizerwa bishya bitabonekaga mu madini yari asanzweho. Mu Misiri hatangijwe Cult of Isis, aka gatsiko gahinduka idini rishya ryakiriwe mu Bugiriki no mu bice binini by'ubwami bw'Abaromani. Aka gatsiko kasengaga ikigirwamana mu ishusho y'umugore, kandi abagore akaba ari bo baba abayobozi bakuru muri iri dini rishya. Ni agatsiko katangijwe gafatwa nk'idini rishya ry'abacakara kubera ubuzima bubi, gukoreshwa imirimo y'agahato, gukubitwa no kwicishwa inzara byatumye abacakara bahimbira idini rishingiye ku maganya. Bafata iki kigirwamana cy'umugore nk'umubyeyi bizera ko aza kubagirira impuhwe no kubarengera abakiza amaganya n'agahinda k'ubucakara babagamo. Ryahindutse idini rityo nubwo aba bagaragaraga nk'abanyamahoro batuje, ariko abahuriye muri Cult of Isis bizeye ko bagombaga gutamba ibitambo bidasanzwe ngo babone agakiza n'uburenganzira bwo kwigenga nk'abandi. Baribabaje, abandi bahitamo kwikona no gutandukana n'irari ry'umubiri mu buryo bwose bushoboka. Abandi bagiye biyahuza inzara kugeza bashizemo umwuka ngo bibabere inzira y'ubusamo ibageza muri paradizo byihuse.
nyamara nubwo ibi byose byari ibintu bidasanzwe mu buryo bw'imyemerere ntibyatumye idini rishya ryari ryadukanywe n'abacakara ridakwirakwira mu bice binini by'isi ndetse n'umwamikazi wo mu Misiri muri ibyo bihe Cleopatra nawe yabaye umuyoboke w'ako gatsiko Cult of Isis abishingiye kuba ryari idini rishya risenga imana y'ingore kandi rikayoborwa n'abagore kuri we ryari idini rishya ryo gukurikirwa byihuse hari impamvu nyinshi zituma haduka udutsiko tw'amadini mashya yihariye amadini mu isi kugeza ubu ntabwo ari menshi cyane nk'uko benshi babitekereza insengero nizo nyinshi ariko zihurira ku myizerere imwe ahubwo zikamera nk'ibigo by'ubucuruzi cyangwa se imiryango yigenga ikuriwe n'abayubatse ariko imyemerere ikaba ari imwe ibi byiganje cyane mu baprotestani aho buri wese ahitamo izina ubundi akubaka insengero akabahimbya idini aryo ariko aya ntabwo ari amadini amadini y'inzaduka menshi yagiye akomoka mu bibazo by'imyizerere byadutse mu madini yari asanzwe ariho bamwe bakigumura bagahimba udutsiko tw'imyemerere ibarimo urugero ahani nk'igikomangoma Buddha wari umutunzi kabuhariwe yashakishije ibisubizo ku bibazo by'ukwemera ariko ngo aza kubibonera ibisubizo atabonye ahandi binyuze muri meditation uburyo bwo gushyira ibitekerezo hamwe no gutuza hashakishwa imbaraga z'imyitwarire iboneye ibi byari nko kwigumura ku buyobozi bw'amadini yari asanzweho mu Bahindi ibitekerezo bishya yari azanye by'imyemerere byatumye ashinjwa urugomo no kuyobya rubanda mu bitekerezo nk'ibi ni naho havutse utundi dutsiko tutabarika twashingiye imyemerere yatwe ku bikorwa bishora batari bake mu rugomo n'ubwicanyi abakurikiye imyemerere y'inzaduka bagiye bigishwa ko bagomba kwemera kwica no gupfira amahame y'inzaduka yashinzwe n'udutsiko babarizwamo mu bihe byashize uko niko hashinzwe agatsiko k'imyemerere ikarishye kitwa The Assassins kashinzwe n'umwigisha Hassan muri Islam wari ufite impamvu ze za politike muri Persia agambiriye ubutunzi n'ubutaka ku kiguzi cyose byasaba mu myizerere y'amahame akarishye aka gatsiko The Assassins kakoreshejwe mabi menshi ubwicanyi n'urugomo ku nyugu za Hassan kandi bakabaho biyobya ubwenge bakoresheje amatabi bitaga ashishi ibi bakabyita ubuzima bw'umunezero ushushanyije urubazabamo Hassan yageze ku byo yashakaga akoresheje agatsiko k'amahame akarishye yashinze agira ubwamamare ubutunzi n'igitinyiro kugeza apfuye mu 1924 The Assassins ryari ijambo risobanura ngo ashish eaters byasobanuraga nk'abanywi b'urumogi ariko biturutse ku bwicanyi bashowemo na Hassan riza kuba ijambo risobanura ngo abicanyi rijya mu zindi ndimi n'imico y'abatuye isi mu gisobanuro gihuzwa n'ubwicanyi bishoyemo rihinduka ijambo risobanura abicanyi n'abahotozi guhera ubwo Yerusalemu mu mwaka wa 29 mbere ya Kristo amadini mashya agera muri 12 yaradutse ariko yose ashingiye ku kurwanya abaromani bari barigaruriye ibi bice no guhangana n'amategeko bashinze muri aya 12 iryamenyekanye cyane ni iry'abayahudi bari bashyize imbere ko hazaza mesiya mushya uzabavana mu bucakara bashyizwemo n'abaromani aba uko niko batangije agatsiko kigumuye ku butegetsi bw'abaromani n'itangiriro ry'amaganya akomoka ku ntege nke no kubura ikindi bari gukora bikaza kuvamo kugoma nako kwabyaye amahame yashinze ubukristu ubukurikiwe na miliyaridi nyinshi z'abatuye isi uyu munsi ahadutse idini abayahudi bategereje undi uzaza kubakiza abaromani ibi abaromani nabo bari babizi banabona neza ko amadini abayahudi barimo bahimba yari agambiriye kugusha ubutegetsi bwabo n'uwo mesiya bavugaga ngo bategereje ngo akaba yaza kurwanya abaromani koko and you have the Romans who know of this who want to clamp down on Jewish religion because they're afraid they may get this messiah that they keep asking mu bihe nk'ibi niho mu bayahudi haje kuvuka Yesu w'i Nazareti abandi batuye niwe mwami w'abayahudi inyigisho za Yesu zashingiye hanire ku myitwarire kurusha imihango y'amadini biza gutuma abaromani batangira kumwishisha muri Isiraheli Yesu n'abamukurikiye benshi barabakene nta naho bahuriye ubutegetsi bwariho bw'abakoloni b'abaromani bagakora amateraniro mu ijoro mu buryo bunyuranije n'amategeko yariho kandi banga no gusenga imana z'abaromani ibi byatumye bahigwa abatawe muri bombi bakicwa bashinjwa kugambanira ubutegetsi bw'abaromani no kugumura rubanda Yesu yarabambwe ariko ntibyahagarika amahame y'itsinda rishya yari yadukanye mu myizerere yihariye ahubwo n'abamukurikiye bahereye aho bashinga idini rishya ubukristo butangirira ha ubukristo nabwo abaromani ntibabworoheye ndetse benshi mu babutangije barishwe nyuma yo gushinjwa ibyaha bitabarika birimo no kurya abantu abandi bajugunywe mu masenga y'intare n'izindi nyamaswa z'inkazi bari bafite ukwemera guhambaye muri iri dini rishya ryari ryadutse ku buryo ahubwo uko bicwaga ariko abahindukaga abakristo barushagaho kwiyongera uko uyu munsi ubutegetsi ariho hose mu isi gahagurukira kurwanya agatsiko k'amabandi n'abagizi ba nabi ni ko abaromani bahigishije inkota abakristo mu gihe hari idini rishya ryarimo rishingwa
nyamara mu myaka idasaga 200 nyuma yo kubambwa kwa Yesu ubukristo bwashinze imizi bikomeye mu baromanu bwabo ku buryo 10% bari barangije nabo guhinduka abakristo ubukristo bwaragatsiko kabagizi banabi n'abagambanyi mu maso y'ubutegetsi byarangiye bubaye idini ryemewe n'abategetsi barariyoboka ryiyubaka riryo mudutsiko twamatini y'inzaduka ubukristo buri ku mwanya wa mbere mudutsiko twadukanya amahame yihariye abashinze akagatsiko barahizwe hasi hejuru ariko agatsiko karakura mu myemerere itangaje kavamo idini ryamamaye rigaba n'amashami mwisi yose kugeza amagingo ya kubangamira imyemerere y'udutsiko dushya tw'amadini no guhiga abadushinga kenshi byagiye bituma abadushinze n'abayoboke babo amateraniro n'imihango yabo babikora mu ibanga ibi byatumye habaho amadini akorera mu ibanga rihambaye kugeza n'ubu rimwe muri aya nabo bita abanotics aba nabo bafite inkomoko mu bwami bw'abaromani mu kinyejana cya kabiri nyuma ya Yesu abanotics badutse babangikanye cyane n'ubukristo hari amahame amwe namwe batumvikanagaho ijambo notic rikomoka mu kigiriki Gnosis bivuga ubumenyi bwashyizwe hagaragara mu buryo butandukanye n'ubw'abakristo abanotics bemeza ko bafite ubumenyi ku bwami butagatifu bukaba ubumenyi budashobora kugerwaho n'undi uwo ari we wese badahuje imyemerere ababigishaga ko hari imbuto n'ibishashe by'ubumenyi bw'Imana byaguye ku isi bikajya mu bantu iyi yari imyemerere nayo yarije kuvugurira ishingiro ry'ubukristo mu isi mu gihe nyamara abanotics bo bagaragazaga ko Imana iri hose kandi no mu bantu bose ku buryo kwizera kwabo bagushingiye ku bwenge n'ubushishozi Abanotics bari bamaze gutandukana n'abakristo bo bagiye bahura bagakora amateraniro yabo mu ibanga bishushanyije amashusho atuma bamenyana hagati yabo mu mpera z'ikinyejana cya 20 hari hakiriho umubare munini w'abanotics mu bihugu birimo Iran na Iraq ababiyitaga Mendeans bakavuga ko bakomoka kuri Yohani Mubatiza ariko bakanashingira hani no kwemera kwabo ku myitwarire y'abantu nka Adamu, Abel, Seth, Enoch, Noah, Shem na Aram Abanotics cyangwa se Mendeans kimwe nabandi bagiye bakurikira amadini y'inzaduka atarakiriwe neza bagiye bahigwa bagahungira no mu bindi bihugu ibi nibyo byabaye mu kinyejana cya 16 n'icya 17 ku itsinda ry'aba Puritans mu Bwongereza bakaza kumenyekana muri leta z'ubumwe za Amerika nk'aba Pilgrims aba nabo bakomoka ku matsinda y'abigumuye kuri kiliziya y'Ubwongereza aba barahizwe mu Bwongereza ubutegetsi burabakurikirana bahungira mu Buholandi aha naho amahame yabo ntiyemerwa bipakiye mu bwato Mayflower bubageza mu bice bya Province Town muri Massachusetts niryo tsinda ry'imyemerere mishya ryari rigeze ku butaka bwa leta zunze ubumwe za Amerika bwa mbere hahise hadukutundi dutsiko tw'amadini adasanzwe nka kiswe Shakers idini ryari rishinzwe n'umudamu Anne Lee uyu yari yarahunze Ubwongereza mu 1774 atura Watervliet muri New York Madame Lee yavugaga ko Imana imugenderera ndetse akaba tuwemo na roho ya Kristo ngo akagira n'impano yo kuvuga indimi ibi byamuviriyemo guhigwa no guterwa ubwoba ariko abamukurikiye bashinga itsinda ry'imyizerere ishingiye ku cyafatwa nk'ijuru ku isi abashakers ryafashe inyito biturutse ku buryo basengaga batitira ngo bari mu mwuka wera ariko baza no gushingira ukwemera kwabo ku kudashaka na rimwe mu buryo bari bagize iri dini nta washakaga umugore cyangwa se umugabo kandi bakabaho ubuzima bwose nta n'umwe ukoze imibonano mpuza bitsina kugira ngo ukwemera kw'abashekazi kudacika kuko batabyaraga byatumye bashinga ibigo by'imfubyi byinshi mu bice bitandukanye muri leta zunze ubumwe za Amerika aba bana akaba aribo bagombaga kuzavamo abashekazi bahazaza mu kinyejana cya 19 guverinoma ya Amerika niyo yafashe ubugenzuzi bw'ibigo by'imfubyi byose ukwemera kw'abashakers batabyaraga gutangira kuzima kugeza idini ryose rishize burundu ingoro n'imitungo by'iri tsinda ry'amahame yihariye mu kwemera byose byashyizwe mu maboko ya leta nta mushika n'umusigaye ahandi hari insengero zabo hahinduwe inzu ndangamuco niwe batangiye kwigisha ko Kristo agiye kugaruka ku isi batangiza gutyo udutsiko tw'amadini ashingiye kuri ingingo yo kwiyeza no gutegereza ijuru mu buzima bwo mwisi hadutse andi batsinda y'imyemerere iteye ityo ariko amwe muri yo abasha guhinduka amadini yemewe nk'abamish Mennonite abahamya ba Yehova n'abadivantisti b'umunsi wa 7 aba bose batangiye ari udutsiko dukorera mu bwiru n'amahame yihariye mu kwemera gushya muri iyi nkubiri abatangije andi mahame yihariye kurusha abandi nabo mu gatsiko ka Latter Day Saints cyangwa abatagatifu bo mu minsi ya nyuma bazwi cyane nk'aba Mormons hari mu ntangiriro z'umwaka w'1800 umusore Joseph Smith ngo yaje kugira amabonekerwa ngo Kristo
yamusabaga kongera gushinga idini ry'ubukristo nyabwo kandi ngo ntagire irindi dini na rimwe yafatanya naryo. Uyu ngo malayika yamujyanye ahantu ahataburura ibice by'ibyuma bikoze muri zahabu byanditseho amagambo y'ishoberamahanga ngo yaje kubasha kuyasemura ku ngufu ndetse n'impano by'Imana. Aya ni nayo yaje kwandikamo igitabo The Book of Mormon mu 1830. Idini rishya rya Smith ryakurikiwe n'abagore benshi cyane n'abagabo b'abakene rigira abayoboke benshi ariko rigashishwa amabi menshi biturutse ku bikorwa by'ubuharike byarigaragayemo cyane. Abaturage b'Abanyamerika mu madini yari asanzwe yemewe barabahize bakabafata nk'abakozi ba sekibi n'abasambanyi ruharwa. Abo bafataga barakubitwaga, abandi barahigwa baricwa, abandi bakristo bakabahiga bitwaje imisaraba banabacyaha mu izina rya Kristo nka roho mbi. Aba Mormons kimwe n'aba Puritans bakwiye ibishwaro berekeza mu bice bya Ketland muri Ohio. Aha naho baramaganwa, bamwe baricwa bongera guhunga berekeza muri Illinois bashakisha irindi juru rishya mu isi. Aba Mormons mu kwirindira umutekano ubwabo nta n'umwe wagendaga wenyine cyangwa mu itsinda rito, bose bagenderaga hamwe ari ikivunge kinini aho bageze hose bagateza ibibazo bikomeye mu buryo bwa politiki n'ubukungu byabongereye ibyago byo kwangwa no guhigwa. Muri Illinois aba Mormons bahindutse nk'umutwe wa politiki. Joseph Smith washinze iri dini byavuzwe ko yari afite abagore bagera muri 27 n'ubwo wakigeza byemera. Ku itariki 27 z'ukwa gatandatu mu 1844, Joseph Smith hamwe na murumuna we Hiram biciwe muri gereza aho yarakurikiranyweho ibyaha by'ubugambanyi. Smith amaze gupfa yasimbuwe na Brigham Young. Uyu yongera gufata abamormons bose bahungira mu bice by'uburengerazuba bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika batura muri Salt Lake City muri Utah. Aha byabasabye ikiguzi gihambaye ariko idini ryabo rirakura ritera imbere ndetse riremerwa. Bakora amateraniro yabo nta bwoba no kwihisha iri bidini rityo. Amadini hafi ya yose yatangiye ari nk'udutsiko tw'abagizi ba nabi n'abagambanyi, ariko abayatangije bose bagahurira ku ngingo yo kwadukana filozofiya nshya z'imyizerere n'uburyo bwihariye bafatamo Imana. Gutekereza kw'abantu ntiguhagarara ngo habeho ikintu kimwe bumvikanaho, abandi ntibabura no gukururwa n'ibitavugwaho rumwe cyangwa se ibigaragazwa nk'ibidakwiye. Uko niko abandi barebye ahubwo ku rundi ruhande bagereranya Imana na Shitani bivugwa ko yavumwe, basanga uwo Shitani ahubwo ari we bagomba kwikurikirira. Niko gutekereza kwa nyuma mu guhimba udutsiko twihariye mu myemerere. Amatsinda y'amadini mashya ashingiye kuri Shitani yadutse mu bihe bya Inquisition muri Espagne, mu bihe hashingwaga urukiko rwatangaga ibihano by'urupfu ku badukanaga iby'amadini mashya nk'ay'Abayahudi n'Abayisilamu kimwe n'Abaprotestani mu kinyejana cya 15. N'urukiko rwanamenyekanye cyane mu guhiga abo bitaga abaruzi n'abapfumu. Abo ngo bakoreshwaga n'imbaraga za Shitani bagombaga guhigishwa inkota kugeza ku wa nyuma. Benshi bazize ubusa nk'abagore b'ababyaza n'abaganga gakondo, abo bose ibikorwa byabo byahujwe na Shitani batazi. Nyamara mu kinyejana cya 20 amatsinda asenga Shitani ku mugaragaro yaduwe n'inyigisho z'umwongereza Aleister Crowley. Yatangije inyigisho zishingiye ku businzi bukomeye n'ubusambanyi ku kigero buri wese ashaka nta rubanza, kugeza no gukorana imibonano mpuzabitsina n'uwo buri wese ashaka, yaba umugabo na mugenzi we cyangwa se umugore n'undi mugore, babikoraga uko buri wese abishaka. Yatangije idini rye Ordo Templi Orientis, yandika ibitabo bigera muri 12 ku mahame y'idini rye. Muri rusange idini rye ryari rifite inyigisho zikubiye mu nteruro igira iti do what you will, kora ibyo ushaka nta rubanza. Byatumye benshi mu Burayi bakurikira inyigisho za Ordo Templi Orientis ya Aleister Crowley. Uyu mugabo yiswe Shitani mushya n'umuntu mubi kurusha abandi bose babayeho mu isi yo mu bihe bye. Crowley yaje kubatwa n'ibiyobyabwenge bya heroine nyuma y'urupfu rw'umuhungu we wabuye ubuzima mu bihango y'imbaraga za black magic. Crowley yahise asara ata umutwe na warapfa mu 1947. Urupfu rwe ntacyo rwabangamiyeho imyizerere ye. Nyuma y'imyaka 20 muri San Francisco, Antoine LaVey yakomereje aho Aleister Crowley yari agejeje. Kiliziya ya Shitani cyangwa se idini rya Shitani naryo ribona abayoboke benshi mu isi. Mu nyigisho ze Antoine LaVey yafashe amadini yose nk'ababeshyi n'abantu bishushanya ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina. He'd see the same guys lusting after the women on Saturday night coming to pray and repent on Sunday morning, and he was rather atugira utya ugasanga abantu bamwe mwisindwe n'uburaya byo kuwa gatandatu mu ijoro bwacya, aba n'ubundi ukababona mu nsengero kubaza kwihana ibyaha no gusenga ku cyumweru, bakabaho batyo ubuzima bwose. Ikiremwa muntu ni nk'abasazi, sinkwiye no kugira uwo mpicyubahiro icyo ari cyo cyose.
ku bwanjye abantu bakwiye kubaho uko babishaka nta kwicuza nta kubeshya no kubeshyana abasambana bakabikora ku mugaragaro uko babishaka kuko n'ubundi kubihisha bitababuza kubibamo ibyo gutanga amabwiriza n'amahame ibyo abibwira ko ari bo bazi bikwiye bakabifasha hasi buri wese akwiye gukora ibyo ashaka mu gihe ibyo akora bimuha amahoro and the experience of sexual freedom and letting go of everything Anton LaVey yakomeje cyane amahame y'idini rya Shitani mu isi idini rishingiye ku bwigenge no guteza imbere ubumenyi bwa muntu akabaho yihitiramo inzira ashaka nta umubwiriza ngo kora ibi ngibi cyangwa biriya Ngishobora kwikorera icyo nshaka cyose nakora imibonano mpuzabitsina n'abo nshaka bose ku kigero nifuza kandi nkajya no mu bikorwa byose nifuza nibyo mu bwenge bwanyu buke mwitsi ibyaha nkabikora byose nta na kimwe uvanyemo uko umutima wanjye ubishaka nta buyobozi bw'idini cyangwa umuntu uwo ari we wese undi hejuru cyangwa ngo ampe amabwiriza ayo ari yo yose kuko ndaha mu isi kimwe n'undi uwo ari we wese nta somo rero uwo ari we wese akwiye kumpa ku buzima n'imibereho yanjye ibyo yabyigisha abana be njyewe oya Anton LaVey yigumuye ku myumvire yose y'ibihebye ndetse n'Imana uko yavuzwe abihindura ubusa ahitamo kwandika Bibiliya ya Shitani muri Bibiliya nshya ya Shitani byose byabaye ikinyuranyo cy'amahame y'ubukristu Satan represents indulgence instead of abstinence Satan represents vengeance instead of turning the other cheek. Satan represents all. Shitani yishushanya kwibabarira aho kujya mu byo kwifata. Agashushanya kwihorera aho guhindukiza irindi tsamba ngo naryo rihatwe inshyi. Shitani igashushanya ibyo mwitsi byaha byose kuko n'ubundi ntacyo biri cyo uretse gushima no kugaya bijyanye n'amarangamutima ya buri wese. Shitani ni inshuti nziza y'abantu mu buryo umuntu n'umwe wakurikiye ibyo abakristo badashobora gusobanukirwa kuko yahumwe nabyo ubuzima bwe bwose mental or emotional gratification Satan has been the best friend the church has ever had as he has kept it in business abakurikiye Anton LaVey mu mahame yashinze idini rya Shitani bakomeje aya mahame bishora mu nzoga ubusambanyi n'ibitambo bya misa zirabura nk'uko bazita black mass iyi misa ikurikira imihango ijya kumera neza neza nk'iya misa ya kigaturika ariko hakabitandukaniro rikomeye ry'uko bakoresha buji zirabura kandi aritari basomeraho misa ikaba ari umugore wambaye ubusa basubiramo kenshi isengesho rya dawuri mu ijuru baricuritse bagambiriye gutuka no guharabika ubukristu cyane cyane kiliziya gatulika kiliziya ya Shitani mu isi kuri benshi imihango bakora ni ikinyuranyo cy'ibikorwa muri kiliziya gatulika amahame ubukristu bwigisha mu isi kimwe nayo bita amategeko icumi y'imana ikinyuranyo cyayo nicyo kibyara idini bita irya Shitani Kiliziya ya Shitani bwana Anton LaVey yashinze yarakomeye cyane nyuma y'urupfu rwe mu 1996 n'ubiriho amadini mashya yadukana amahame yihariye yakomeje kwaduka n'ubu kandi biracyakomeza hagati y'1996 n'1970 hadutse andagera muri 12 kugeza havutse na killer cults amadini yabicanye mu 1977 hatse agatsiko k'idini ryise People's Temple birashoboka ko riri mu madini y'urugomo yamamaye nabi kurusha ndi mwisi ryashinzwe na Jim Jones mu mbwirwaruhame ze zityaye Jim Jones yarazanye idini ngo rica amacakubiri n'inzangano zishingiye ku moko n'ibara ry'uruhu agambirira gushinga paradiso mwisi ikibazo gikomeye cyane Jim Jones yagize ni ububeshyi no kwiyitirira impano adafite nko mu madini y'inzaduka y'ubu yahaga amafaranga abantu benshi bakabeshya ko barwaye ngo kabarambikaho ibiganza nabo bagasengeza ibitangaza by'uko yabakijije kandi ntacyo bari barwaye Ibi nubwo abapastori benshi barabikora bagahimba ibinyoma nk'ibi abagendeye ku byago by'ubuzima n'amahirwe make bisanzweho ngo bibonere abayoboke n'amafaranga ibi byaramenyekanye bisenya People's Temple ya Jim Jones atakarizwa icyizere cyose Jim Jones yigize intumwa yigira n'umuhanuzi kugeza abakristo be batangiye kumutura ibyabo byose nk'abapastori b'amadini y'inzaduka n'ubundi ariko ubutegetsi bwamukurikiraniye hafi batangira no gufata ibyemezo byo gufunga insengero ze nawe yatangiye umugambi utunguranye Jones n'abamukurikiye bagera mu 1000 bahungiye muri Amerika y'Epfo ariko umwe mu badepite ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika amukurikirayo ngo akore iperereza ku bikorwa bye ibi yabibonyemo ikibazo gikomeye yashutse abafana b'idini rye bajya ku kibuga cy'indege barasuye umudepite n'abandi barindwi bari kumwe nawe barabica abonye bikomeye ntaho azacikira ubutegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Jim Jones yahisemo gushuka abamukurikiye muri People's Temple ngo bafate uburozi babumwe ubundi ngo bahite bigira mu ijuru nyamara we ntabwo yanyoye
uyafashe ahubwo imbunda ayerekeza ku mutwe akurura imbarutso yiyahura atyo arapfa. Abari mu idini rye People's Temple bose biyahuriye rimwe muri ubu buryo ngo bagiye mu ijuru batyo. Ni ubusazi bw'amadini kenshi bigoye kwiyumvisha uburyo bigeze abantu muri izi nzira. Icyo gihe abasaga igihumbi biyahuriye rimwe isiromirwa. Ntibyarangiriye aho, mu myaka 20 undi witwa David Koresh nawe yadukanye amahame n'idini rishya Branch Davidians, bashinga ingoro zabo ahitwa Mount Carmel muri Texas. Aba bari bakomotse mu idini ry'abadivantisti b'umunsi wa 7 nyuma yo kutemeranwa ku mahame rusange. Aba bavugaga ko Kristo haburi igihe gito gusa akagaruka, ubundi akaba ariwe nka Branch Davidians bagira uruhare mu kugaruka k'umukiza. Aba basomaga Bibiliya bakirirwa bayisubiramo bazi ibyanditsemo byose mu mutwe, kugeza bemeye neza ko Koresh ari umuhanuzi wateguriraga isi kwakira Kristo. David Koresh yatangiye gushyira amahame ye mu bana 24 ngo bagombaga kuzaba inkingi z'itorero rishya rizahindura ibintu byose mu isi. Ubundi atangira gushinjwa ibyo gusambanya abagore ku ngufu. Idini rye Branch Davidians ryatangiye gukurikiranwa n'inzego z'ubutegetsi, ndetse ngo yagurishaga n'ibiyobyabwenge n'imbunda. Mount Carmel ari ishami ryabarizwaga kuko hari harunze imbunda. Abashinzwe umutekano barahagose, abo muri iri torero bata ubuhanuzi burageze, mureke twirwaneho. Barasana n'abapolisi mu gihe cy'iminsi 51 guhera ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa 2993. Byarangiye inzego z'umutekano zikoresheje igifaru gipakiye ibyuka biryana mu maso binjira muri iyi ngoro y'itorero Branch Davidian ku ngufu. Ariko mu kanya kakurikiyeho iyi nyubako yose yahise ifatwa n'inkongi y'umuriro, havamo abantu 9 gusa, abandi bose muri iri dini ryigometse uko ari 77 barapfa. Ntibyamenyekanye neza niba bariyahuye ku bushake cyangwa se byarajemo impanuka. Mu kinyejana cya 20, ubusazi bw'amadini y'inzaduka bwafashe intera ikomeye bushora benshi mu rupfu. Mu Bwongereza, mu Bufaransa no mu Busuwisi naho haje kwaduka Solar Temple, abakurikira iri dini biyahura mu kivunge mu buryo bashowemo n'ababigishaga aya mahame. Rimwe abagera muri 74 muri bo biyahuriye rimwe bamaze kwemezwa ko bagiye muri paradizo ibarizwa ku wundi mubumbe ngo bahunge imivumo y'isi y'abantu. Igitangaje ni uburyo abayoboke ba Solar Temple bari biganjemo abantu b'incabwenge barimo n'abacuruzi b'ibihangange, ahubwo mu buryo busanzwe bari bafite imitungo n'impamvu nyinshi zo gukenera gukomeza kubaho kurusha abakene cyangwa sinjiji. Haduti irindi dini The Heaven's Gate muri San Diego ryashinzwe na Bwana Marshall Applewhite, wigishaga ko nta muntu n'umwe ushobora gucengerwa n'iby'Imana n'ijuru agituye muri iyi si ngo bizagire icyo bimwungura. Ku itariki ya 26 z'ukwa gatatu mu 1997, abayoboke 39 ba Heaven's Gate ya Bwana Marshall Applewhite bariyahuye ku bushake bwabo ngo babanze bave mu mubiri bagere muri paradizo bazahindukiramo ukundi, bakabona ububasha butuma basobanukirwa n'iby'ijuru. Ngo bagombaga kunywa uburozi bakabanza gupfa, ubundi hakaza indege idasanzwe yagombaga kubajyana mu yindi si. Iyi ntiyigeze iza, barapfuye nyine byo gupfa barashyingurwa. Amashusho y'aba bo mu idini rya Heaven's Gate yaberekanye ari imirambo bambaye inkweto za Nike n'imyenda ya siporo nk'abantu biteguye urugendo koko. Ibi byashoboye isi yose uburyo abigisha b'amadini y'inzaduka bashobora kugeza ababakurikira. Hadutse Movement for the Restoration of the Ten Commandments, aba baharaniraga ko abantu ngo bagendera mu nzira zo gukurikiza amategeko 10 y'Imana batayaciye ku ruhande na gato. Aba ngo bari banategereje Armageddon, intambara ya nyuma y'umunsi w'imperuka. Nibo ubwabo baje kugerwaho n'iyi mperuka kuko abagera mu 1000 muri bo bose bapfiriye rimwe mu myizerere idasobanutse. Ubwabo biyambuye ubuzima, abandi batahubwo bishwe n'abayobozi babo banze guhara ubutunzi n'icyubahiro bari bamaze kugira muri Uganda. Ni umutwe washinzwe na Kiritoni ya Mwirinde na Joseph Kibwetere. Amadini menshi hafi ya yose yadutse ari udutsiko tw'imyemerere idasanzwe, udutsiko twabanje gufatwa nk'amabandi, abagambanyi n'abanyarugomo, ariko bikaza kurangira ari amadini yemewe kugeza n'ubu. Andi y'inzaduka yagejeje abantu mu bitekerezo n'imyitwarire bigoranye kwiyumvisha, kugeza abayakurikiye basabwe kwica no kwiyahura ubwabo bakiyemeza gukurikira abayashinze nta kubitekerezaho kugera ku munota wa nyuma. Ubufana bw'amadini ni imwe mu ngengabitekerezo zihambaye zishobora kugeza abantu mu mabi n'aka kanya tutapfa guhita twiyumvisha. Iki kiganiro ni ibirari by'ubutegetsi.